Abantu bose basenga ngo: "Mana, Mana, Baba, no Mana." problem. Give me no problem. Nta kibazo nshaka mu buzima bwanjye, ndinda ibibazo. Nimba udashaka ikibazo, pfa. No problem. Nupfa nta kibazo uzongera guhura nacyo. Ikimusana imbaraga zo guhangana n'ibibazo no kubikemura. Ntabwo uba ugomba gusaba Imana ngo niguteze ibibazo cyangwa ntuhure nabyo. Means Keretse ubwo uba mu ijoro. not living. Iyo nta kibazo uhura nacyo, biba bisobanuye kutabaho. Problem coming, Ibibazo bije, for living. bituma ubona amahirwe yo kubaho. Lucky. Njye Lakshmi nibara nk'umunyamahirwe. Country. Ubuhinde ni igihugu cyuzuye ibibazo. Lane. Lakshmi naje kugenda mfata bya bimashini binini byakoraga amapadi, njye mbikoramo akamashini gato. Very easy. Akamashini gato. Simple. Koroshye. Simple. Ariko ubu ngubu tuvugana IIT bari kunyiga. Ubu ngubu abanyamashuri bari kumwiga: turiya mugabo yakoze imashini ikora padi gute ya make? Nakoze Kosmopad itagura icyatanu nka zimwe zihenda, yo igura 5000, ukayikoresha igihe kinini cyane, kandi irimo utuntu dutanu, inameswa. Arabisobanura. Rupees. Igura make cyane, 5000 ku gapaki karimo dutanu. Living woman. Umugabo aramutse avuye amaraso nk'ay'abagore bava bari mu mihango iminota 30 gusa, Straight die. umugabo yahita apfa. Amaraso iminota 30 nk'ariya umugore ava ari mu kwezi kwe kw'imihango, yahita apfa. Bamuhaye amashyi, aterateranya icyongereza cye, kandi ubutumwa bwe bukagera ku bantu. Abagore ndi gutuma bagira padi, ubuzima bwabo bakaburinda muri ya minsi, ndetse nkanabafungurira bizinesi zo gucuruza izo padi, ubuzima bwabo bukabaha amafaranga. Other Ibyo gukoresha ibitambaro byabatera indwara bakabivaho. Iyo ntego yanjye. Ndashaka abandi bagore miliyoni babona akazi. I will you Bose kandi bari muri bizinesi icuruza padi. I come back Ni isezerano mbahaye, ngiye guha abagore miliyoni akazi ko kujya bakora padi. and you are listening Ningaruka hano mu muryango w'abibumbye, my English again. muzongera mwumve cya cyongereza cyanjye kibi, kandi muzabona ko ibyo nababwiraga nabikoze. Nzaza nje kubabwira ko imihigo nayesheje. I teach. Nakoze padi. Nimuza no mu Buhinde, namwe nzabigisha gukora padi yitwa Kosimo Padi ya make. Dore umufana.